Mugore mubwoba mu rwikeke mu maganya ibyo gusenga mu biseho ni kangahe umuntu ahora mu bubabare bukabije agakomeza gusingiza imana ni kangahe mbwira ubonye bangahe ubonye bangahe bake cyane iyo nzara irakubita hasi bamwe mutangire kuva ku isi mbese mure kuri mwitinde kuva ku isi abandi bazakomeza bagashengereza basenya mu butegetsi batwabambuye bavandimwe nkoramutima za nyagasani Kristo Yesu akuzwe mfashe umwanya kugira ngo mbasobanurire impamvu za audio kuko wenda hari abazibona ntibasobanukirwe impamvu zazo impamvu ntitandukanye n'intego yatumye urubuga rubaho ku intego yatumye urubuga rubaho ni ukugira ngo twungurane ibitekerezo ariko tugamije kurwanya ubuyobe tugamije nanone kurwanya sekibi kera nkiri umukarisimatike muto dutangiye kujya dusabira abarwayi twirukana shitani nigeze kubabaza ariko se ko shitani tuzirukana zaduteye twebwe tuzazitera ryari wenda bashobora kuba batarumvise icyo nashaka kuvuga babigize nk'urwenya turabiseka ariko igihe byari bindimo mpora nibaza kuki shitani tuzirwanya zaduteye twe ntidushobora kuzitera aho ziri tukazirimbura igitekerezo rero cyangumyemo ariko nkigezeho nshaje ariko ntacyo bintwaye niyo mpamvu nashatse ko kuri uru rubuga tuhitoreza kuzitera aho kugira ngo zihore zidutera ubwo tukazitera aho ziri tukazirimbura kugeza ubwo zizatinya no kureba isi kugeza ubwo zizatinya kureba isi mbivuze wasi kugabuti byavuga ntabyumva genda byumva wowe ntubyumva ariko genda byumva kugeza ubwo zizatinya kureba isi uretse no kuyikandagiraho kuyireba kugira ngo rero ibyo bigerweho hari umuntu ushobora kwibeshya ko bikomeye ariko kuri njye numva byoroshye wambaza utese kuki uvuga ko byoroshye impamvu ya mbere ni uko shitani Yesu yayitsinze iyo ni impamvu ya mbere impamvu ya kabiri ni uko Yesu ubwe yaduhaye ubwo bubasha akatubwira ati mu izina ryanjye muzirukana ruhumbi akongera akatubwira ati muzakora nk'ibyo nakoraga ndetse n'ibirenzeho kuko ngiye kwa data izo ni impamvu ebyiri zikomeye turamutse tuzihaye agaciro tukemera ko Yesu avuga ukuri ko atabeshya nta mpamvu yo kumva ko bidashoboka impamvu ya gatatu ni uko Imana irema muntu yamugize umutegetsi w'ibyaremwe byose kandi mu byaremwe shitani nayo ikaba irimo ari ikiremwa umuntu agomba gutegeka impamvu ya kane ni uko shitani uko abantu bayibwira atari kwiri abantu bayibwira nk'ikintu gikomeye cy'igihangange ariko si byo kubera ikidakomeye ni igicibwa ni ikivume twe tuyirwanya turi abatoni b'imana turi ibikomangoma
turabana mu mwami utegeka mu ijuru no ku isi. Odio rero mu nta muntwaro ndimo gukoresha ni gushyiraho audio. Audio kugira ngo nzisohore zigamije ibintu bibiri. Kumenya ububasha Imana yaguhaye, kuko muri batisimu yakugize umusaseredoti, umuhanuzi n'umwami. Kandi genda iguha n'inema n'izindi mbaraga mu masakramentu uhabwa ya buri gihe. Uwo mu Rwanda intwara afite n'ebyiri gusa. Iya mbere ni amayeri, iya kabiri ni iterabwoba. Nafashe icyemezo rero cyo kujya nshyiraho audio z'urugamba tuba twarwanye, kugira ngo mugende mumenya amayeri zikoresha, ko ntushobora kurwana n'utazi ngo uzamutsinde. Mugende mumenya amabanga y'ibyo zikora, mugende mumenya n'ububwa bwazo. Icyo ngira ngo musobanukirwe ejo mutazagwa mu mutego wibeshye ko ari Faustin ufite ubwo bubasha wenyine bwo kuzirukana wabuguye mu mutego. Kububasha si ubwa Faustin, ububasha ni ubwa Yezu. Yezu Faustin azirukana mu izina rya Yezu. Ubwo rero ububasha ni ubwa Yezu. Nawe nuzirukana mu izina rya Yezu, Yezu umwemera, umukunda mu nzu ubumwe, uzazitsinda. Aho ndagira ngo utazagwa mu mutego ngo wibwire yuko ari igikorwa cya Faustin. Undi mutego nanga ko wagwamo, naho zivuga kubera ko ari igihe tuba tuvugana n'igihe ziba zibwira, ukibwira yuko ibyo zimbwira cyangwa ibyo zimvugaho ari umwihariko wa Faustin. Nanone wabuguye mu mutego, ntabwo ari umwihariko wawe. Nawe uzatatse ibyo zimbwira zabikubwira. Aho rero kugira ngo utazagwa mu mutego, ndagira ngo umbwire ko amagambo zibwira Faustin nayo zibwira muntu, muntu wese uzatatse, muntu wese uzirwanya. Aho zivuga Faustin uzajya ushyiramo izina ryawe, nicyo cyoroshye. Niba ari imitego zintega, niba ari ibigeragezo zingerageresha, niba zirimo zirira uko nazikubise, niba zirimo zigira gute, ushyiremo izina ryawe, kuko nawe ubikoze zavuga izina ryawe, kuko ntizavuga izina ryawe mutahuye. Ntabwo rero umwihariko wa Faustin. Ntabwo rero audio nzishyira hanze kugira ngo wumve ko Faustin ari igihangange cyangwa hari ubundi bubasha kurusha cyangwa hari icyo kurusha. Nzishyira hanze kugira ngo wumve yuko ibyo Faustin umunsi akora nawe wabikora. Uti kubera iki? Ndakigusubiza. Impamvu ibyo Faustin akora nawe wabikora ni uko Faustin nta kintu na kimwe akurusha. Batisimu wahawe, Faustin yahawe, niyo nawe wahawe. Ni batisimu imwe. Ugukomezwa Faustin yahawe niko nawe wahawe. Ukaristiya Faustin ahabwa niyo nawe uhabwa. Mbese ahabwa amasakaramentu nk'uko nawe uyahabwa. Ntacyo rero Faustin akurusha. Icyo nicyo nshaka ko wumva. Icyo nemera Faustin ashobora kuba akurusha niba ari bwo gitangira ariko.
kubatangiye kera ntacyabarusha ariko niba ari gugitangira icyo nemera Foster ashobora kuba kurusha n'ubunararibonye kubera igihe abimazemo kubera uburambe burambe mu kazi burambe bugira icyo butanga wenda uko byumva uyu munsi siko abyumva kubera uburambe afite nico cyonyine ubwo burambe rero niyo myumvire nibyo nanze gusazana nshaka kubisiga ku isi kugira ngo uwo ukiri muto ubyiruka utazibaza ngo ese Foster yabikoraga gute ese Foster byamugendekeye gute nshaka kubigusigira kuko uko nanjye natojwe n'abandi abandi utaga mu kwiremera abantanze muri karismatike ko mbikora nk'umukarismatike abantanze muri karismatike bakantanga kuba muri ekipe y'impuhwe nibo bantoje wenda bantoje ikoranabuhanga ritaraza twandika mu dukayi twe twarandikaga mu dukayi genda wandika buri kantu ubunambajije inyigisho ya mbere nahawe muri karismatike zose ndazifite ntaga kayi kanje na kamwe nataye bazwa nuko usigaye ujya hantu mu bakarismatike ugiye no kuba inyigisho ugasanga nta n'ufite agakayi udukayi twanjye twose ndadufite bagendaga rero badutoza buhoro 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 yego uko abantu batozwa nanone siko bose batera intambwe hari abatozwa bakagenda bakabirambika hari n'abatozwa bakabikoresha ndi umwe rero mu babikoresheje ureba ikoranabuhanga ryaraje sinakubwira ngo ufate agakayi niyo mpamvu nashyizeho urubuga kugira ngo iryo koranabuhanga naryo kuko wabonaga ndetse akenshi bariharira ibindi ariko natwe turikireho ibigomba kudufasha kugira ngo rero bikugirire akamaro suko uzafata Foster nk'umuntu udasanzwe nuko uzafata Foster nk'umuntu usanzwe nkawe ukumva ko ibyo arimo akora nawe wabikora ndetse kugira ngo bikugirire akamaro kurushaho ukumva ko utagomba kugarukira aho Foster yagarukiye aho ugomba kurenzaho mu kinyarwanda turavuga ngo wigisha intore guhamiriza bwa kikakurusha naho ngaho nshaka ko tugera ntugarukira aho Foster yagarukiye ahubwo ukarenzaho ugatumbagira nawe ukazagira icyo usigira abazaza nyuma yawe murakoze rero reka tubiture umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo ajye adufasha kubyumva ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina mubyeyi wacu Bikira Mariya izi mbuga ni zawe ndagusaba kandi ngutura abana bawe bazikurikirana kugira ngo ube ari wowe ubatoza kugira ngo tugende dutera intambwe tugere ikirenge mu cya Yesu Kristo Bikira Mariya nyirimpuhwe wibuke ko ntawe ugeze kumva ko wasubije inyuma waguhungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira umpagarire uko ndi umunyabyaha mubyeyi w'umukiza ntibirengagize ibyo nkubwira ubyumva ubyiteho amina ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina mugira amahoro ya Kristo kandi mukomeze kubana na Yezu na Bikira Mariya na Yozefu watagatifu Sekibi. Ubutabera bw'Imana buguhane. Nushaka kudukerereza muri gahunda. Ubutabera bw'Imana buguha ibihano. Bisumba ibindi bihano byose. Byikubye inshuro triyari miliyari ukubye karindwi inshuro mirongo irindwi
kandi ibyo bihano bye byikuba kuri buri segondo dukerereza bizaguhoreho kugeza ubuziraherezo bitegeke imbere y'Imana Data ushobora byose waremye ijuru n'isi bitegeke imbere y'Imana umwana wacunguye abantu bitegeke imbere ya Roho Mutagatifu sekibi aha sekibi aha urinde sekibi Сечиби. Сечиби. Уринди. Сечиби. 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 Ариго, сечиби. Уринди. Уринди, сечиби. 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 Не бичукура мури. Не бичукура мури. Сечиби. Не бичува корераму. Сечиби. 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 Ники. Ничукора мури. Бангрим бре банзу бабанза ван. А? Сечиби. Агасузгуро кавенда каримбуе мизина рджа Кристу мами. Агасузгуро кавенда каримбуе мизина рджа Кристу мами. Угова кавенда буримбуе мизина рджа Кристу мами. Амашу кавенда каримбуе мизина рджа Кристу мами. Ибья тума гутаву гибью кораб джосен да буримбуе мизина рджа Кристу мами. Джосен бироше муньянгарим бутиру. Сечиби. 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 Сикори джесси. Эй. Не бьешь, не бьешь, не бьешь. Я бьешь, Сечиби. Бьешь мукорем мугавой нивич. Ты кумунгорера. Ты кумун бешаковый начамази. Ты кумучинеги. Ты кумутечерезам. Чамусендерезамасендеш. Мурашава квивинга бирей. Кувери чимушава квивинга бирей. Я не могу сказать, что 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 я не могу сказать, что
kwa chiriche uko kwa mubyeyi kwa mubyeyi kwa chira kwa mubyeyi yego kubera iki muza kwa chira kwa mubyeyi aho bitera gahinda buri we ku buryo kumva ko biri kuba babishyize muri dawuti bamushyize muri dawuti bamushyize muri dawuti muri dawuti kubera iki mwamushyize muri dawuti ariko twamushyize muri dawuti kubera iki kumva ko birashoboka bidashoboka harabaho hagati harabaho hagati kubyishimira n'ubu utabyishimira ni hagati uburyo agomba kwishima mbese twamubujije kumva ko ibi byishimo birashoboka kubera iki mwamubujije kumva ko ibyishimo bishoboka twamubohereje kuko tumuhamaganya iyo ibyo byishimo byaje mu mutima we turabimwambura vuba vuba kugira ngo dukomeze tubiboshe kugira ngo dukomeze tubiboshe kubera iki mubohe ibyishimo bye ntabwo bagomba kwishima kubera iki tureke ibyishimo byabo reka ntabwo tubishaka rwose ntabwo tubishaka kubera iki mudashaka ko bishima ntabwo dushaka ko bishima bishima kwabo n'urumuri bahingabire zabo byose birishima muri bo ibisingizo byawe bla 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 reka turembura ntabwo dushaka ibyo bintu byawe n'ibyo ukora byose ibyo byihorere ni nk'umuriro uri gucana ari gake gake washyiramo umuyaga ukahimbuka ukatwaka hose wari wacana imbabura uzi ukuntu utangira uri gucana imbabura uri kuguhendahenda umuriro wawuha imbaraga uwo muyaga ukaka cyane nuko byaba bimeze rero ibyo byishimo byabo ubu biri kwaka gake ariko rero nibaramuka bishimye cyane ubuzima bwabo bwose buraza kwishima ingabire zawo zongerwa imbaraga nuko tutagishoboye ububasha numve ko tudashoboye kubageraho ububasha ibyo byishimo bizahora biturimbura ibyishimo bizadusenya ibyo byishimo bizatwirukana ibyishimo bizadukura aho turi ibyishimo bizajya turimbura urumuri rwabo ntabwo tuzarukira ubu ngubu ntabwo bari kunga ubumwe kuko tuguri nk'uko turi kumwaka kukwe turi kumwaka kukwe ibitekerezo byabaye twarabikomeje mu mitwe yabo unari gutekereza ukwe ntabwo bari kunga ubumwe bikwiye nk'uko byakagombye kuba kuko niba ubungu ubumwe nk'uko byakagombye kuba ntabwo twabakira yego ntabwo mwabakira gute ariko ubu ngubu kubera ko tukize tukibafitiye icyo bashaka ese tukaba negosiye muri ubu buryo kuko turabizi cyane yabizi ko nibaramuka babonye ibyaro ntabwo tuzabakira
Nimara mukabonye urubyaro ntimuzabakira. Urubyaro cy'Imana ntiyarangije kurubaha. Which is HB? HB? Urubyaro Imana ntiyarangije kurubaha. Mubizi kuva ryari? Mwabibwiwe n'iki? Sekibi? Mwabibwiwe n'iki Sekibi? Wa mugabo, urashaka iki? Ndashaka kumenya icyababwiye ko Imana yabahaye urubyaro. Kubyumva. Tuvugisha ibyo byihorere. Urubyaro rwa Imana yabahaye rutegetse kurimbura ibyanyu byose. Urubyaro Imana Data yabahaye rutegetse kurimbura ibyanyu byose. Dutegetse kurimbura amashitani yose. Dutegetse kurimbura gahunda zanyu zose. Dutegetse gufungura imbyaro zose mwari mwarafunze. Dutegetse kurimbura intambara zose. Dutegetse kurimbura ubugome bwose mwazanye ku isi. Urubyaro Imana Data yabahaye nirubarimbure. Sekibi. Twamaze kumenya ibyishimo byawe n'ububabare bwacu. Ibyishimo byabo n'ububabare bwanyu. Ibyishimo byawe n'ububabare bwacu. Ibyishimo byanjye n'ububabare bwanyu. Ibyishimo byanjye n'ububabare bwanyu gute? Twamaze kubimenya. Mwamaze kubimenya? Mwabibwiwe n'iki? Uri umugome. Ndi umugome kubera iki? Uri umugome kubera iki? Urifuriza wenyine. Wewe ntabwo ushobora kureba ububabare dufite. Mufite ububabare bumeze gute? Ububabare udashobora no kumva. Ubwo bubabare mwabutewe n'iki? Ntitumenyera. Musigaye mwaratuvogereye. Mwari abana babi cyane. Ubwo bubabare mwabutewe n'iki? Mwari abana babi pe. Ubwo bubabare mwabutewe n'iki? Mukatubabaza, mukadukura aho turi, mukangiza ibyacu, mukadusatira iwacu, mukanyanyagiza byose, mukagira iki? Muratubabaza. Tubabaza gute? Tubabaza, musiga ibyacu mwabyangije. Ibyanyu twangije ni bike. Musigare ibyacu mwabyangije.
mukadusigira akazi kenshi mukatwambura ibyacu tufogera kugihe ibyanyu tubambura n'ibiki ariko ntacyo tuzababaza nkuko bimeze ntacyo tuzababaza muzatubabaza gute muzatubabaza gute waburetse gato muzatubabaza gute nzabababaza muzatubabaza gute se kibi se kibi muzatubabaza gute se kibi wamugabo bandundeke pe mureke kubera iki merewe neza mbabarira ntabwo umerewe neza ntabwo umerewe neza kubera iki ntabwo umerewe neza kubera iki uvuga ko utamerewe neza sekibi sekibi ni iki gituma utamerewe neza ntabwo merewe neza uri kumbaza bakanwika uri kumbaza nkatwikwa ndi kukubaza ugatwikwa nkakumbaza nkakubitwa nkatwikwa nkarimba kandi mbura none tutangira kumugeza gutuma ngo nashobora gukora ibintu by'ibiri icyarimwe iyo mubaza ugutwikwa ni iki cyangwa urimburwa ni iki ngo iki se kibi ingabire zarimo kurimbuza ni izihe ingabire ze zigutwika ni izihe zikunwika kubera iki ingabire ze zigutwika kandi mu mukobwa wawe ntabwo nari murimo muri koraga mwike ntabwo kumuteza agahinda urimo kumuteza agahinda kwiki kubera iki ushaka ko duheba kubera iki ushaka ko ava mu byo arimo kubera iki mudashaka ibyishimo bye kubera iki mutabishaka ni iki gituma mutabishaka sekibi ni iki gituma mutabishaka sekibi sekibi ni iki gituma mutabishaka ibiki mudashaka ibiki mudashaka sekibi
Sekibi. Nijiriko wabuga nini. Ibyo mudashaka ni biki? Ndashaka ibyishimo bye. Kubera iki? Kubera iki ibyishimo bye mutabishaka? Na? Ahumuriza benshi. Ahumuriza benshi. Sekibi. Sekibi. Kubera iki mwashaka gufata ingabire ya ya matwabariye kubera matwabariye kubera iki mushaka gufata ingabire ya ingabire ya iyo bahuje n'umugore we turarimbuka pe arimbuka Tutarimbuka. Kandi Ingabire yadufasha gusenya. Isiramuka tuyifatiriye yanze kudufasha gusenya. Yabafasha gusenya iki? Yanze kudufasha gusenya. Gusenya iki? Rero ihuye niya ubu baradusenya. Wa mugabe waturetse kweri waturetse tukigendera waturetse basi waturetse tukigendera. Seke twigendere pe. Seke twigendere. Iyi huye niya tugende bite? Ni ibindi. Sekibi. Ibyishimo byabo ndabibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Ibyishimo byabo ndabibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Ibyishimo byabo ndabibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Ingabire zabo ndazibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Ingabire zabo ndazibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Ubasha bwabashaka kubabuza kwishima ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ubasha bwabashaka kuboha ingabire kwiba ingabire zabo ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi. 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 Urashaka iki? Ni iki usigaranye? Ni iki usigaranye Sekibi? Sekibi. Ni iki usigaranye? Kankubwire pe. Turababaye nuko wowe utabizi. Turababaye nuko wowe utabizi. Mwajwe n'iki? Turababaye. Mwajwe n'iki? Turababaye. Mwajwe n'iki Sekibi? Niki kibabaje Sekibi? Sekibi? Sekibi. Imibabaro yanyu nyikubye inshuro triyari miliyari magana inani. Ukubye karindwi inshuro mirongo irindwi. Kandi igihe nyikuba kuri buri segonda. Mbitegeke imbere y'Imana Data ushobora byose wari mu ijuru n'isi. Mbitegeke imbere y'Imana mwana wacunguye abantu. Mbitegeke imbere ya Roho Mutagatifu. Sekibi. Buriya turababaye. Turababaye wowe ntabwo ushobora kubyumva. Mubabajwe n'iki? Turababaye yuko mwongeye mu bwiyunge ubumwe. Turababaye yuko mwongeye musubizwa ingabire zanyu. Turababaye yuko mwongewe imbaraga.
Izindi twahawe n'icyo uretse zo gutabara. Mwahawe ingabire zidasanzwe. Mwahawe ingabire zo gukorera hamwe. Ubu namavuyuko mwese muba mu isengesho. Yumaye mu isengesho mwese murakorana. Mwabashwe yuko mugiye kudusenya batumara. Mwabashwe nuko tugiye kubasenya tukabamara. Mwabwiwe n'iki ko tugiye kubasenya tukabamara? Twarabibonye. Mwabibonye gute? Mwabibonye gute? Twe tuzi bari babari bwacu n'ibibazo byacu ushaka watwihorera ubu. Ukatwihorera tukigendera pe. Nta kindi dushaka. Natukigenda. Katwigendere. Yego. Nta kindi twarenza. Mwabwiwe n'icyuko tugiye kubasenya. Mwarabohoza. Amere mwarabohoza. Kwari twarabafunze, twafunze ingabire zanyu zose. Aho twazifungiye. Warafunze zo muri dusabirane. Hafi y'abo mu dusabirane twose twari twabafunze. Isengesho ryanyu yari ifite aho rigarukira. Utabasha kudukoraho. Iyo twatangiye kubatandukanya bishoboka. Bitanye no kugisha yuko icyo barimo no kuzuza umuhango. Ntabwo bari kubona ikintu kikomeza kubakurura kugira ngo bakomeze babishyiremo imbaraga nyinshi. Iyo twatangiye kubumvisha ko nta kigenda. Hatangiye kuba negosiyo bishoboka kugira ngo batandukane burundu aya magurupe yanyu yose senyuke. Guhura ntimwongere guhuza. Kuko twari tuzi ko twarangije. Twari tuzi ko tubafite tubafatiriye byarangiye. Byarangiye. Intege twazikiye. Ubumwe twabukuyeho. Buri muntu tumwumvisha ukwe.
kamu berapa dia nama senjir sebiji, nak nak hobi. Hanyuma kigenda bite? Ничего не сыграть. Сыграни в голову гачу. Ibyishimo by'abantu ndabibashubije mu izina rya Kristo Umwami. Amahoro Yesu Kristo yadusezeranije ndayabashubije mu izina rya Kristo Umwami. Amahoro Yesu Kristo yaduhaye ndayabashubije mu izina rya Kristo Umwami. Ubwoba bwawe bwose n'amanegosiyateri n'amasista byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Ndagutegetse mu izina rya Kristo Umwami, vuga icyo usigaranye. Byinshi usigaranye ni biki? Byinshi wari usigaranye ndabirimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Amaboko yawe yarabifashe ndayaciye mu izina rya Kristo Umwami. Amaso yawe yabirebaga ndayamennye mu izina rya Kristo Umwami. Amatwi yawe yabyumvaga ndayamennye mu izina rya Kristo Umwami. Amaguru wagendeshaga ujya kubireba ndayaciye mu izina rya Kristo Umwami. Byinshi wari usigaranye ndabirimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Byose mbirimbuje umusaraba wa Kristo Umwami. Sekibi. Nicyo usigaranye?
Yarani ubwoba dushaka guteza abantu. Yarani ubwoba. Kubera iki mushaka guteza abantu ubwoba? Turashaka ko umuntu ahora mu rwikange. Kugira ngo badukingurire. Turashaka guteza ubwoba bwinshi cyane ku isi. Turashaka gusenya imitima y'abantu. Turashaka gusenya imitima y'abantu. Ubwoba bwinjire mu mitima. Dushaka. Nacyo turi gukora i Rwamagana. Cyacu. Nicyo dushaka gukora. Turashaka kubitangirira aho ngaho. Kubitangirira hehe? Bitangirira aho ngaho muri icyo giti. Mu cye giti? Guteza abantu ubwoba. Mu cye giti se kibi? Abantu bahamuke. Bumve ko none bigiye kurangira n'ibi biti byatangiye no kuvuga. Bamwe bagiye aho ubwoba bisaba imbaraga. Iyo badusaba imbaraga. Bityo tubakoreremo. Murimo murabikorera mu cye giti? Nitubaze igiti wowe menya ko turi kubikora. Murimo murabikorera he? Ya kubona ko n'ibiti bitangiye no kugenda. Sinza n'urusho n'ibiti byose. Izo n'urusho tugiye kuzikoreramo noneho nazo zitangire zigende. Zive zari ziri zigera ahandi ubwo babukwirwe ku isi. Bwirwe ku isi tubahamura abantu icyo dushaka. Dushaka buri muntu tumwigase. Turiye ibyo bafite. Muri icyo giti mukoreramo iki? Igiti nta kindi gihambaye. Turashaka gukanga abantu. Kubahamura. Kwinjira mu mitima yabo. Kwinjira mu bwenge bwabo. Tongere tubagireho ububasha tubakoreremo. Dukwize ubwoba ku isi. Ryamamare ku isi. Bumve ko isi igiye kurangira. Isi igiye kurangira. Niba ibiti bitangiye kuvuga. Noneho n'ibindi bizavuga kandi. Uko bakomeza kubyiyumvisha no kubyemera tuzakomeza dukore n'ibirengaho. Genda bikubwiye. Nta mikino dufite pe. Ibyo tubonye birahagije. Ibyo mubonye bihagije ni biki? Birahagije. Ibyo tubonye birahagije. Ibyo mumaze igihe mudukorera birahagije. Ubu natwe tugiye kwangiza ibyanyu ku isi. Tugiye kwangiza ibyanyu ku isi. Ibyari biri mu butaka. Tubyangize. Tubyangize. Urumva? Wangize. Urahamure muntu. Muntu. Umuntu. Kuko umuntu atubereye ikibazo nawe. Rero. Iyo migambi dufite. Niba muri gusenya ibintu byacu byose turi kubaka. Natwe tugiye gusenya ibyanyu hano ku isi. Muzabisenya gute? Tugiye kubisenya. Muzabisenya gute? Nta muntu. Icya mbere na mbere kugira ngo usenye muntu mwicishe inzara. Inzara. Mute ubwoba. Mutera ubwoba. Muntu buriya muroroshe kubata. Nitubateza inzara. Inzara ikabije. Tukabatera ubwoba. Deja turaba twageze ku mitima yanyu. Nitugera ku mitima yanyu. Ubutegetsi bwanyu tubufatire. Mwakongera kwigirira icyizere. Naho mwakongera kwigirira icyizere. Ubutegetsi bwanyu tubufate. Ubutegetsi bwacu mufate gute? Tubufate. Nitugera mu mitima yanyu. Icya mbere na mbere tubaze kubambura mu butegetsi. Mu butegetsi.
Nisinjira ku mutima w'ibyo byararyaranye. Ubutegetsi turabujyanye. Mubure mu bwoba mu rwikeke mu maganya ibyo gusenga amabizeho. Nikahe muntu umuntu ahora mu bubabare bukabije agakomeza gusingiza Imana ye. Ni kangahe? Ubonye bangahe? Ubonye bangahe? Iyo nzara irakubita hasi. Bamwe mutangire kuva ku isi. Mbese mure kuri mwitinde kuva ku isi. Abandi bazakomeza bagashengeza. Basenya mu butegetsi. Sena twabambuye. Abaperezida bane. Ubutegetsi tuzabambura. Hariho gushidikanya amaganya kuko nabo ubwabo ntabwo bazi icyo gukora. Inzara yabaye inzara. Ubukene bwabaye ubukene. Barahumuriza abantu bashingiye ku ki. Ese bo igisubizo barabikura hehe naho. Uko byabarangiranye. Abo bakwe kuko buriya perezida kugira ngo abe perezida akomeze kuyobora nuko abantu afite abantu bamushyigikire. Afite imbaraga. Abantu nibapfa n'inzara azategeka nde yumve. Naho ubwe azaba ari hasi atazi icyo gukora. Ubutegetsi tubumwambure. Urumva? Mutangire noneho murwanire icyo kurya. Amahanga n'amahanga mutangire murwanire icyo kurya. Mutangire kurwanira ibyo kurya. Urwane niko bitane urushe imbaraga abari gukomeza kugira icyo kurya. Ko zizongera kuba zihari. Niba muwe ngo mfite byinshi ngo nguhe. Aho ngo mfite byinshi kugira ngo nibikire hejo hazaza. Ntaba bimeze. Ngo mfite byinshi ngo mpe mugenzi wanjye ntabwo bizaba bihari. Bizaba mfite byinshi kandi nzigamire. Ejo nzagura icyo kurya. Niko bizaba bimeze. Nubona zikunda ku rwego rwo hejuru. Urumva? Maze intambara yo kurwana papapa. Hano niho tubateza inda inzara nyanzara. Iyo nzara izabakubita hasi. Yonyine. Yonyine. Iyi ndwara. Zizane. Nizo zivangemo. Nka perezida banyu bihebe babura icyo gukora. Batangira kurwanira iby'abandi hanze yabo. Barwanira biriya hari ikibazo. Mwashatse gusenya ibyanyu. Batureka dusenye ibyanyu. None se. Sekibi. Inzara mwasaha guteza ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ubasha bwasaha guteza inzara ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ubasha bwagiraga mu giti cy'i Rwamagana ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ubasha bwateraga abantu ubwoba buvugira mu giti ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ubasha bwateraga abantu ubwoba buvugira mu giti ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ubasha bwasaha kugendesha ibiti ngo abantu bagire ubwoba ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ubasha ibyo mwagombaga gukora byose kugira ngo muteze abantu ubwoba ndabirimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ubasha bwasaba kwambura abantu ubutegetsi ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Ubasha bwasaba kwambura abantu ubutegetsi ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi. Sekibi. Nicyo usigaranye? Nicyo usigaranye Sekibi? Sekibi. Kitu butegetsi buri mu bayobozi bayo.
ubutegetsi bwawe bwari mu bayobozi bacu ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami, ubutegetsi bwawe ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami, amategeko yawe ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami, amategeko yawe ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami, byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro, byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Сечби. Сечби. Ничего сигарань. Джабва сечби. Питагаиндакаван. Никому не вчераху. Agahinda washyize mu bantu ndakarimbuye mu izina rya Kristo umwami, agahinda washyize mu bantu ndakarimbuye mu izina rya Kristo umwami, agahinda wubakiragaho ndakarimbuye mu izina rya Kristo umwami, agahinda nkaroshye mu nyenga y'irimbukiro, agahinda nkaroshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi yego, nicyo usigaranye? Sigaranye ibikomere twateje abantu, nibyo tusigaye tubakiraho ibikomere, agahinda, urwango, inzika. Ibikomere n'agahinda, urwango n'inzika, ironda koko n'ironda kare n'ironda ruhu, ndabirimbuye mu izina rya Kristo umwami, byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro, byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi ya jaspresh ryare zikayikoresha kugira ngo dusenye ubumwe hagati yanyu. Kenyi Jaruzi ndayirimbuye mu izina rya Kristo umwami, Jaruzi ndayirimbuye mu izina rya Kristo umwami, Jaruzi nyiroshye mu nyenga y'irimbukiro, ndayirimbuye mu izina rya Kristo umwami. Sekibi nicyo usigaranye? Garanye ubumwe, twibye abantu, twibye imiryango, twibye abavukana, twibye abashingiranwe, twibye abana, twibye ku isi, twasibye mu bantu. Ubumwe mwibye abantu ndabubashubije mu izina rya Kristo umwami, ubumwe mwibye abantu ndabubohoye mu izina rya Kristo umwami, ndabubashubije mu izina rya Kristo umwami, amacakubiri mwabazanyemo ndayarimbuye mu izina rya Kristo umwami, ubasha bwabazanagamo amacakubiri ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami, amacakubiri nyaroshye mu nyenga y'irimbukiro ndayarimbuye mu izina rya Kristo umwami. Sekibi Sekibi uga ibyo usigaranye byose, ugire na kimwe usigara, kandi ukomeza kudukerereza ibihano byawe bikomeze byikube kuri buri segonda. Sekibi nicyo usigaranye? Abagore batwite batazi Imana bafite ububasha, n'abazi Imana turimo kubibagiza. Abagore batwite turi kubateza indwara, turi kubateza malariya. Abagore batwite turi kubambura urubyaro rwabo, mbese turi kubishakisha. Indwara muteza abagore batwite na marari murimo mubateza, byose ndabirimbuye mu izina rya Kristo umwami, ubasha bwashaka kubambura urubyaro ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami, ubasha bwashaka kubambura urubyaro ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami, abagore batwite mbakingije amaraso ya Kristo umwami, abagore batwite n'abana batwite bose mbakingije amaraso ya Kristo umwami, bose ndabakingiye mu izina rya Kristo umwami. Umuhamagaro wo gushingirwa twarawubashe, batarawubona bawufite nabo benshi twarawubashe, agaba bawurimo batazi ibyo barimo.
ubasha bwaboshye umuhamagaro wo gushyingirwa ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami, ubasha bwaboshye umuhamagaro wo gushyingirwa ndaburimbuye mu izina rya Kristo Umwami, umuhamagaro wo gushyingirwa ndawubohoye mu izina rya Kristo Umwami, umuhamagaro wo gushyingirwa ndawubohoye mu izina rya Kristo Umwami, umuhamagaro wo gushyingirwa nkukize nkukingije amaraso ya Yesu Kristo, umuhamagaro wo gushyingirwa nkukingije amaraso ya Yesu Kristo ndawubohoye mu izina rya Kristo Umwami. Сейчас. Ничего себе. Я не гадина, кто ты же. Кто ты же, кто твой жару? Agahinda mwateje ngo mwabujije urubyaro ndakarimbuye mu izina rya Kristo Umwami, agahinda mwateje ngo mwabujije urubyaro ndakarimbuye mu izina rya Kristo Umwami, ingo mwabujije urubyaro zose nzihana urubyaro mu izina rya Kristo Umwami, zose nzihana urubyaro mu izina rya Kristo Umwami, urubyaro rwazo ndarubohoye mu izina rya Kristo Umwami, urubyaro rwazo ndarubohoye mu izina rya Kristo Umwami, urubyaro rwazo ndukingije amaraso ya Kristo Umwami, urubyaro rwazo ndukingije amaraso ya Yesu Kristo, nta bubasha bufite bwo kongera kurukoraho ndarukingiye mu izina rya Kristo Umwami. Sekibi nicyo usigara imitima yabo ngaho bagomba kubyara twari twarayoboshe ayibohesheje agahinda ibohesha ubutemera byose tuyibohesha imitima y'abagomba kubyara mwaboshye ndayibohoye mu izina rya Kristo Umwami, imitima y'abagomba kubyara mwaboshye ndayibohoye mu izina rya Kristo Umwami, yose nyimitsemo Kristo Umwami, yose nyimitsemo Kristo Umwami, yose ndayibohoye mu izina rya Kristo Umwami. Sekibi usigaranye iki? Garanya abana bato turatwiba, turatwiba tukibungabira n'indema zabo, tukiba imihamagaro yabo, tukiba imbaraga zabo, abiba tugatangira kubarema mu byacu, kubumvisha ibyacu kugira ngo bakore ibyo bazi. Abana bato turashaka ko baribo bazadushyigikira, abana bato turashaka ko baribo bazadushyigikira igihe nikigera, urashaka kuturimbura ngo dushyire abo bana bato bazadushyigikire, bazaturwanire, bazaturwanire, bazaturwanire. Abana bato ndababohoye mu izina rya Kristo Umwami, abana bato ndababohoye mu izina rya Kristo Umwami, abana bato mbakingije amaraso ya Kristo Umwami, abana bato mbashyize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo, bose ndababohoye mu izina rya Kristo Umwami, bose ndababohoye mu izina rya Kristo Umwami. Sekibi nicyo usigaranye? Sekibi nicyo usigaranye? Nicyo usigaranye Sekibi? Usigaranye ingabo, ingabire z'iminja kwaboshe, usigaranye ingabire, ingabire twaboshe ikiri mu nda z'abagore n'imija baboshe ingabire zabo, iyo dusigaranye
ingabizi minjani z'ababyeyi ndaziwowe mu izina rya Kristo umwami, ingabire zose mwari mwaraboshye ndaziwowe mu izina rya Kristo umwami, iminja zose ndaziwowe mu izina rya Kristo umwami, zose zikingije amaraso ya Kristo umwami, zose zikize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo, iminja zose n'abagore batwite bose mbasukuje amaraso ya Kristo umwami, bose mbashyize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo, bose mbashyize mu gishura cya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Сейчас. Ничего сигара не. Да? Да, да, кабина. Я кота же. Кота же. Накавуя мутеза, вагоре вас рубьяло рубаво рубаво хоти. Дакаримбуя мизина ржа Кристу мами. Дакаримбуя мизина ржа Кристу мами. Урубьяло рубаво хоти. Навагоре вас афитру рубьяло рубаво хоти. Нас рубьяло рубы. Босем бачинги жамарасоя Кристу мами. Босем бачинги жамарасоя Кристу мами. Босем бачида мучишура чавичера маляни на вашамбо. Сечви. Ничего сигары. Ничего сигара не сечви. Сигара не хази, как стоит куабаши. Сюда шахаку отель нам не могу терим бери. А вот и то там бери мана. А вот и ему маганя. А, кой твара и фунзи. Кой твара и фунзи, ту фунга казике, ту фунги мишингая, ту фунги мишингая, ту Пунги пишем в яло корона, то пунги не тима яло корона, то васте за куева, васте за куи гонка, куи гонка. Ты чинирам гонгу гау, ты чинирам гонгам гау. Котиранго, ты васте за ку гонга на влиди. Tubateza majaru ziyao ni mungu vumge ni wakura na mvumge murukondo bada mungu shkwana. Hei! Na makura tushaka muzima wakura. Na wumazari kungana batuwa tushaka kwa wakura na maoro. Hei! Kujira angita jishi mana viveo. Izo mundu. Ничего сигара не. Мотивация.
umutima warawubohoye mu izina rya Kristo Umwami, umutima watawubohoye mu izina rya Kristo Umwami, umutima watwimitsemo Kristo Umwami, umutima watwimitsemo Kristo Umwami, umutima watshyizemo ibyishimo n'amahoro, umutima watawubohoye mu izina rya Kristo Umwami. Sekibi, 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 nicyo usigaranye? Nicyo usigaranye sekibi? Usigaranye abo twibye ubwo twibye ubwenge, aho twibye twarabwibye, twibye ubwenge bwabo tubagira abasazi, bamwe twatumye ko abo mwibye ubwenge ndababohoye mu izina rya Kristo Umwami, ubwenge bwabo ndabubohoye mu izina rya Kristo Umwami, ubwenge bwabo mbukingije amaraso ya Kristo Umwami, abo mwibye bose mbashyize mu gishoro cy'amara nyina wa jambo, ubwenge bwabo ndabubashubije mu izina rya Kristo Umwami, ubwenge bwabo ndabubashubije mu izina rya Kristo Umwami. Barabafunze baboshe ubwenge bwabo, barabuboheye umunyenga, ubwenge bwabo ndabufunguye mu izina rya Kristo Umwami, inyenga yari yarabufunze ndayirimbuye mu izina rya Kristo Umwami, inyenga yari yarabufunze ndayirimbuye mu izina rya Kristo Umwami, ubwenge bwabo ndabusukuje amaraso ya Kristo Umwami, ndabubashubije mu izina rya Kristo Umwami, ndabubashubije mu izina rya Kristo Umwami. Sekibi, abafungiye kizimu, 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 ubwenge mwafungiye kuzimu ndabufunguye mu izina rya Kristo Umwami, ikuzima mwabufungiye ndaharibuye mu izina rya Kristo Umwami, ubwenge bwabo ndabubashubije mu izina rya Kristo Umwami, ubwenge bwabo ndabubashubije mu izina rya Kristo Umwami, ndabubohoye mu izina rya Kristo Umwami. Sekibi, sekibi, nicyo usigaranye? Ntacyo usigaranye. Pfukama munsi y'umusaraba Yezu Kristo yabambweho, ikizingo cy'amuha Yezu Kristo yatamirijwe ku misumari Yezu yatewe ku musaraba, munsi y'ibirenge bya Bikira Mariya nyina wa jambo, munsi y'ukwemera kwa Kiliziya imwe Gatolika itunganye yashinzwe na Yezu Kristo ku ntumwa 12. Wapfukamye? Mwanze mumbwire iki? Ibyo mugomba kuvuga mubivuge mupfukamye, banza upfukame hanyuma ubivuge, gira vuba. Gira vuba. Wapfukamye? Pfukama ubivuge upfukamye, gira vuba. Wapfukamye? Yego. Ivugire ibyo wagombaga kuvuga, gira vuba kandi. Hari roho z'abantu bafungiye munsi y'inyenga aho utabashije kugera, roho z'abantu bafungiyeyo tukabohera hamwe n'inema zayo n'abo abantu bakaba barahawe ingabire zikomeye, ariko tukaba twarazibohoye munsi y'inyenga
kuzunga kashora kumbuka kwaliwasha Roza abantu bafite ingabire zikomeye nafunye musi nyenga ndazibowe mu izina rya Kristo mwami ndazibowe mu izina rya Kristo mwami ndazibowe mu izina rya Kristo mwami nzitegetse gusubira mu mibiri yazo ingabire zabo mwafunze ndazibowe mu izina rya Kristo mwami ndazibowe mu izina rya Kristo mwami zose nzisukuje amaraso ya Kristo mwami zose nzisukuje amaraso ya Kristo mwami Zose ndazibohoye mu izina rya Kristo mwami munsi nyenga ndaharimbuye mu izina rya Kristo mwami munsi nyenga mashinzi umusaraba wa Kristo mwami munsi nyenga mashinzi idarapo ry'umutsindo wa Kristo mwami ndaharimbuye mu izina rya Kristo mwami sekibi hari ikindi usigaranye Abo bantu roho zabo ziraboshwe ziraboshwe ingabire zikomeye ingabire zose nzitegetse kubohora izo roho zose no kubohora izo ngabire zose zari zaraboshywe ingabire zose nzitegetse kujya kubohora izo ngabire zikomeye no kubohora izo roho zose zizamure zizikira mu gishura cya bikira mariya nyina wa jambo ndazibohoye mu izina rya Kristo mwami ndazibohoye mu izina rya Kristo mwami zose nzisubije mu mibiri yazo zose nzisubije mu mibiri yazo roho zabo n'ingabire zabo ndazibashubije mu izina rya Kristo mwami kandi mbakingije amaraso ya Kristo mwami sekibi hari ikindi usigaranye hano ntago hatinyutse kuhagera hano ntago hatinyutse kuhagera hehe aho zifungiye hehe aho zifungiye ni he ntago hatinyutse kuhagera pe aho zifungiye ni he Ni munsi cyane. Ni munsi cyane. Munsi y'iki? Zifungishijwe ubwasha bwa bosi wacu. Ubwasha bwa bosi wanyu? Bosi wanyu ni nde? Umuyobozi mukuru wanyu ni nde umuyobozi mukuru wacu udukuriye twese ni nde ninde sekibi niwe wategetse ubemera gutyo ni nde n'ububasha bwawe bosi wacu ubasha bwa Lucifer ndaburimbuye mu izina rya Kristo mwami ubasha bwa Lucifer ndaburimbuye mu izina rya Kristo mwami amategeko ya Lucifer ndaburimbuye mu izina rya Kristo mwami amategeko ya Lucifer ndaburimbuye mu izina rya Kristo mwami umwabo Lucifer yacukwe ndaburimbuye mu izina rya Kristo mwami Lucifer ndaburimbuye mu izina rya Kristo mwami Lucifer mushinzemo inkoti impande zose ubasha bwe bwose ndaburimbuye mu izina rya Kristo mwami Gose mburoshye munyenga irimbukiro. Gose mburoshye munyenga irimbukiro. Roho zose yari yarafunze ndazibohoye mu izina rya Kristo mwami. Roho zose yari yarafunze ndazibohoye mu izina rya Kristo mwami. Iminyururu yari zifunze ndayitagaguye mu izina rya Kristo mwami. Akasho zari zifungiyemo ndakarimbuye mu izina rya Kristo mwami. Zose ndazifunguye mu izina rya Kristo mwami. Zose nzitegetse gusubira mu mibiri yazo. Zose nzitegetse gusubira mu mibiri yazo ingabire zose ndazifunga mu izina rya Kristo mwami zose nzitegetse gusubira mu mibiri yazo zose nzitegetse gusubira mu mibiri yazo sekibi
Yego. Hari ikindi usigaranye? Sekibi? Sekibi? Hari ikindi usigaranye? Aya. Kiri ikiganza cy'uburyo hejuru. Wakizamuye? Yego. Yari imbere y'ubutabera bw'Imana, imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Kuko Umwami yagutsindiye ku rubyaro no ku mbyaro zose z'abantu wari warabujije kubyara. Urahire ko Kristo Umwami yagutsindiye kuri roho zose n'ingabire zose wari warafunze. Urahire ko Kristo Umwami yagutsindiye ku butabera. Urahire ko Kristo Umwami yagutsindiye ku byaremwe byose. Yagutsindiye ku bwo watezaga abantu. Yagutsindiye ku ntambara, ku nzara n'ubukene. Ko Kristo Umwami yagutsindiye ku ndwara n'ibyorezo. Urahire n'ibindi byose wakoraga n'ibyo wateganyaga gukora. Kandi urahire ko ibyo byose byagiye uko de Bikira Mariya nyina wa Jambo. Urahire kandi usinye yuko utazagaruka mu buzima bwa no kuri iyi si. Kandi ubanze uvuga amazina yawe n'amazina yawe mwakoranaga. Gira vuba. Njewe bubasha bwa Lucifer, njewe Maimuna, njewe Nyabingi, njewe Ryangombe, njewe hose na byose, njewe Cyambuzi, njewe Negosiyateri, njewe Asista, njewe Dipatima zose. Turahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ububasha bwose twari dufite ku rubyaro rwa imitego yose twaruteze. Ibitero twarugabyeho, imyumvire twashize mu mitwe yabo, so n'umugabo we, twese turabyikoreye ku mutwe. Tugiye kubijyana mu nyanga y'irimbukiro, tubijyanye mu nyanga y'irimbukiro, tushizeho kode y'umubyeyi Bikira Mariya Mwana wa Roho Mutagatifu. Twemere ko Kristo Umwami yadutsindiye ku rubyaro rwa Twemere ko Kristo Umwami yadutsindiye ku rubyaro rwa n'abatuye isi twabujije urubyaro. Twabujije ibyishimo by'urubyaro. Abo bose twateje agahinda ku batarabyara, twateje ibikomere ku batarabyara. Duhora twongorera ko badashobora no kubyara. Duhora twambura ibyishimo. Twemera ko ububasha bwose twabakoreshaga twari tubafiteho twabwikoreye ku mutwe. Tuma ko umubyeyi Bikira Mariya wa Jambo yadutsindiyeho, dushyizeho na kode yiwe umubyeyi Bikira Mariya wa Jambo Mwana wa Roho Mutagatifu. Turahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Turanabishimiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Urubyaro turaruretse. Ubugome bwose twabakoreye turabukoreye ku mutwe. N'ibyo twabakorera turabyikoreye ku mutwe. Imyumvire byose turabyikoreye ku mutwe. Turabishimiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mboneriweho ibyishimo. Umubyeyi Bikira Mariya Nyina wa Jambo turayimusubije. Tubishyize mu gishura cyiza. Dushyizeho na kode y'umubyeyi Bikira Mariya Mwana wa Roho Mutagatifu. Twemera ko twatsinzwe. Turahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Imigambi y'ubwoba twashaka gukwirakwiza muri iki gihugu, bityo tugakwiza no mu bihugu byegeranye, tukabyamamaza hose ku isi, dutera ubwoba abantu, tubimekamo ubwoba. Ibyo turabyikoreye ku mutwe. Tujyanye umwanda wacu n'ububasha bwacu mu nyanga y'irimbukiro. Twemera ko twatsinzwe. Twemera ko twatsinzwe. Ububasha bwose twari dufite mu biti, ububasha bwose twari dufite munsi y'ubutaka, ububasha bwose twari dufite ku bimera, ububasha bwose twari dufite mu kirere, ububasha bwose twari dufite mu mazi, twabukoreye ku matwi. Twemera ko twatsinzwe.
Samaha kwesti mwami ya tisinze. Kwa tijemu nyunga hili mbichi kushuri chuchu chuchu. Kushu soko domze uji ya mani ya mana roo mtakatifu. Ya embele imana tata na mana na roo mtakatifu. Kwa watu wa kwa zizuhu vasha, tuka achiri mitima yavo. Tuka ibambo. Tuka watu kwa kushu ugoo wa mumbiri wavo. Ubyabo byose bitagikoye ku mutwe. Ahikaza utwatsi cyane byacu byose binyeganyira mbikiyo. Ubwoba bwacu twari twatangiye kwimika mu bana bato. Urubyiruko mbakeye batuzi ahikoye ku mutwe. Kera data na mwana naramutakatifu. Kuma watu uretse. Kecereza jenom kenge mke. Terangat. Siapa menyangka ini kecil tak zakar ke kondi. Cara bisa nyembera ini mana datang mana na om tak kecil. Kecereza sama tima wajah su kenge mke. Jadi lihat kecereza jenom kecil atas dikit. Kecereza sama tima wajah. Nunggu makap. Sinia ingera ini mana datang mana. Aram tada tifko tada gira kwa tako mga hoi. Uvasha bose, hatu mufiteho. Iye tukwa amu yuje jose cha emu surishe. Ite chile tukwa amu watemo. Rugango. Urakari. Ama ganyo riche ke. Kwemera guce. Kwiheba. Jaruze. Ajye twibaka. Mubwire muri we. Wende. Amara yose. Nagiye kureka ubutwe. Nayembere y'Imana data na mwana na roho mtakatifu. Ko ningabire ze turaze musubije. Ingabire ze turaze musubije. Ero wewe cha musubije. Jamu ya ngayiri bichiro. Ishiza mdishwa chumje bichira maria niha. Ishiza nakode mje bichira maria niha. Nakadawa ya roho mtakatifu numurirowe. Saya beri barat dasar bukan ada orang tergatif. Izara, enam barai Izara. Tersangka kui bahos tapi sih, tapi kena kubut ke. Enam barai Izara. Tersangka kena kubut sih, tapi kena kubut ke. Indwara twashaka gushyira mu mera no mu bantu yagiye kure ku mutwe tunaho Kristo mwami wadutsinze tugiye tutazongera kugaruka Kristo ukundi tubona ko Kristo mwami wadutsinze tuzi imbere y'Imana Data na Mana nawe mutagatifu tukijyanye ibyacu byose tujyanye umwanda wacu wose tujyanye indwara zacu zose. Dua ratus se, rumah merah, rumah panel, jalan jauh se, kau aku buat kue, lagi kau aku buat kue. Ibu ada bintu tabu se, utah berapa gimana? Ibu hari bihun bisum bintu bihun menyenggai ni bocor. Terakhir ibu anak datar mana naruam kagakiku. Kuingabile zote tukwari tukijia. Tukwari tukwara goshe. Soho zabana tukwari tukwara goshe. Tukwara wahe ya mwusi ni nyinga. Tukwara wahe ya. Tukwara. Tukwara goshe tukanyuka nyuka. Tukwara tukwara mwusu vishi. Ibishiza mbisho chumbje wani vichila maria ni na washambo. Tumahu kistu mami ya kutinze. Tumahu kistu babi ya kutinze.
Nimbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu tutazongera gutera. Dusabirane. Dukwirize umugabo. Dukwirize tutazongera gutera amagufwa yanyu n'utugazanyu. Ububasha bwose wakoze kugira ngo tubatandukanye tubasenye. Namwe ngurumi. Twese turabyikorera ku mutwe. Twabyikorera ku mutwe. Amabyaruzi twashize mu kwikuza, kwiyumva, kwitekerezaho. Twashize mu mitima yabo. Turabyikorera ku mutwe. Wiza mu minyenga yerekeza. Wiza mu minyenga yerekeza. Nawe imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyanga y'imbukiro wikubye inshuro triyari miliyari 300. Niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyanga y'imbukiro wikubye inshuro triyari miliyari 400. Niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyanga y'imbukiro wikubye inshuro triyari miliyari 400. Jya mu nyanga y'imbukiro ugende wikore ibyawe byose, ntugire na kimwe usiga ku isi. Ari byo wavuze, ari n'ibyo utavuze, ari byo wari warahishe, ari shitani zose zari zihishe, aho zari zihishe zose ntihagire n'imwe isigara, zose mujyane mu nyenga y'irimbukiro. Mbitegeke imbere y'Imana Data ushobora byose wari mu ijuru n'isi, mbitegeke imbere y'Imana Mwana wacunguye abantu, genda mu nyenga y'irimbukiro, genda mu nyenga y'irimbukiro, genda mu nyenga y'irimbukiro, muvemo, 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 genda mu nyenga y'irimbukiro. Ntugire ikintu na kimwe usiga ku isi, byose ubijyane. Ntugire ikintu usiga mu bantu, byose ubijyane. Inkota z'ingabo zo mu ijuru zikumanukireho, amacumu y'ingabo zo mu ijuru nakumanukireho, imyambi y'ingabo zo mu ijuru nikumanukireho, inkota z'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo zikumanukireho, imyambi y'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo ikumanukireho. Genda mu nyenga y'irimbukiro, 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 genda mu nyenga y'irimbukiro. Ugira ahantu hihisha na hamwe, aho hihishaga hose mpashyize umuriro wa Roho Mutagatifu. Genda mu nyenga y'irimbukiro, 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 genda mu nyenga y'irimbukiro. Muvemo, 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 muvemo. Ingabire Imana Data n'ubutegetsi n'icyubahiro n'ubwigenge nibigutegeke ugende ujye mu nyenga y'irimbukiro. Bihaye ububasha bwo kugutegeka mu izina rya Kristo Umwami. Genda mu nyenga y'irimbukiro, genda mu nyenga y'irimbukiro, genda mu nyenga y'irimbukiro, genda mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi, sekibi, niki cyatumye utagenda? Sekibi, niki cyatumye utagenda? Sekibi, niki cyatumye utagenda? N'ibyo bagenzi be bari bafite mu mitima yabo
Ниже магентуре, а я вас ты моя его. Ниже магентуре, ты моя его. Эго. Ibyo bagenzuwe bari bafite mu mitima yabo byose ndabirimbuye mu izina rya Kristo Umwami byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro byose ugende ubyikore bijyane mu nyenga y'irimbukiro byose ugende ubyikore bijyane mu nyenga y'irimbukiro kandi byo mu nyenga y'irimbukiro kandi byo mu nyenga y'irimbukiro rero ko byose ugiye kugenda ubyikore gira vuba Dari mbere y'ubutabera bw'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu kandi ubisinyire. Gira vuba. Gira vuba se kibi. Isinyire imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Uko byumvire twari dufite mu mutima. Byumvire twari dufite mu mutima. Ibitekerezo. Amakopi. Muri rwashi twari dufitemo ayo kare kumutwe tujyanye tuzongera kubigarura ukundi ayo baba we umutima utatangiye kumura ubushoshozi bwe yakigaragaza ashakiragiye kure ku mutwe ububasha ububasha bwose twari tubafiteho Ubasha bwose twari tubafiteho tubijyanye mu nyenga y'irimbukiro ububasha bwose twari dufite kuri uyu twamwongoreraga uyu twamunegosiyaga ayiwaba we ntayo kare kumutwe umutima we yaburetse ntabwo yongera
Amacumu y'ingabo zo mu ijuru nakumanukireho, imyambi y'ingabo zo mu ijuru nikumanukireho, inkota z'ingabo zo mu ijuru zikumanukireho, amacumu y'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo akumanukireho, imyambi y'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo ikumanukireho. Kandi jya munyenga irimbukiro. Kandi jya munyenga irimbukiro. Muvemo. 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 Kandi jya munyenga irimbukiro. Kandi jya munyenga irimbukiro. Kandi jya munyenga irimbukiro. Mana data nyirijuru. Ndakwinginga ngo urambure ikiganza cyawe ku mwana abana bawe bose bo dukurisi mu rwobo dusabirane dukunde kiliziya urumuri muri Kristo TV n'abatuye isi bose tumanuye iminema ububasha ubutwari budacogorana ubudahangarwa duhe gutsinda ibigeragezo n'ibishuko n'imitego ya nyakibi ndagusaba ngo urambure ikiganza cyawe uduhe umugisha umugisha ubwenge bwacu umugisha ibitekerezo byacu umugisha roho zacu n'imibiri yacu umugisha ibyo waduhaye nibyo witegura kuduha byose umugisha udutagatifuze umugisha uturinde umugisha udukomeze umugisha uzatugeze mu ngoma y'ijuru mbyeyi impuhuye Bikira Mariya ndagusanga udutwikirize igishura cy'ubusugi bwawe uturinde imitego ya nyakibi utube hafi uturengere udusabire kugira ngo dushobore gutsinda nk'uko Yesu Kristo yatsinze Bikira Mariya nyiri impuhuye wibuke ko ntawe igeze kumva ko washubije inyuma wagungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira umpagarare kuko ndi umunyabyaha mubyeyi w'umukiza ntibirengagize ibyo nkubwira ubyumva byiteho amina ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina gira amahoro ya Kristo ubuyobe imitego n'ibitero bya Sekibi ububasha bwa muntu urumuri rwa muntu umutsindo ubutabazi bw'abamarayika ubucibwe bwa shitani ubutabazi bw'abatagatifu inyenga ku isi mu rumunyu w'isi mu rurumuri rw'isi